urakoze abafana rero babadukurikiye systeme za mfotomisha batabarobe ko dukoresha atanga passe William Nasri Kado atanga passe zamuka neza cyane ashakisha nde atanga passe shira kugituza iri neza cyane imbere zabwo passe kwa motomota atanga passe imbere za Maria ariko anyawala kanda ko kamenyetso k'umutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga handi. Twisere ko mumeze neza mu bice bitandukanye. My name is Didas aka the Zoom TV 24. Comment, like and subscribe kandi ikindi yumara gukanda subscribe ikintu ugomba kumenya itukanda ku kantu k'inzogera gahita kaza kugira ngo video uzajye zibona mu buryo bwa notification. Ntabwo turirwa tuvuga byinshi. Ya bimeze bite? Bimeze neza cyane. Ndumva ari ugiye kumbaza. Ndabona uzanye ko nta kintu mbwiye. Ariko nuko nabonze bigiye kumbaza. Umwarimu abazi byazi. Niko bimeze. Ijwi nk'iriyo muryumvishe abenshi muraryumva ahantu honyine muryumva. Ni kuri Radio Flash FM turi kumwe na William Kadu umusore wogeze umupira cyane ku buryo bukomeye. William Kadu tugwaye ikaze. Urakoze cyane Didas. Nanjye ndabyishimiye kuba turangaha. Televiziyo irebwa na benshi. Ni byiza ko banambona ahubwo n'ubwa mbere bambonye hano. Ubwa mbere bakubonye. Ariko ibyiza biracyaza. Hari ngiyewe nuzabona nabandi. Burya niko bimeze. Ijwi ryawe riraremeye cyane. Sinzi ni mu ibanga niriye kugira ngo wenda niyo wogeze ijwi ryawe risoke riremeye nkuko riremeye ubu. Gerageza ushyire hejuru wingoro ushyire nkano abantu nabyumva nabimenye. Ijwi ryanjye rero ni ijwi ryanjye ni karemano niko navutse benshi bujya kumva ngo bakoza amajwi ngo banywa itabi bajya gute kuva navuka se ntago ndanywa itabi ariko ndogeza kenshi na kenshi ntekeza ko ijwi ryanjye niko ryanganaga no kuva kera niko gusa uko umuntu agenda kura of course stages of moment umuntu yakura hari ibyenda bihinduka n'ijwi ryabuze kuba rinini kurushaho. Watangiye kogeza wenda umupira ryari bwa mbere ugitangira kogeza cyangwa ukibikinisha utarajya kuri radio wigeze ubikinisha wenda kugira ngo nibura ugiye wageze kuri radio uvuga ati bya bindi nakinishaga noneho byabaye impamo? Natangiye kogeza umupira byo gukina by'abana nakundaga abantu babogeza umupira nakundaga umupira cyane kuva na ndumwana muto narawukinnye kuva natangira na primaire gana muri grade 9 ndangiza kaminuza nakinaga umupira n'ubu ndacyawukina ari wiretse ko ntabigize umwuga ko naje kugira ikibazo cy'imvune. Yes naje kugira ikibazo cy'imvune. Wigeze ukina umupira ku buryo bukomeye ku buryo wari kubona n'ikipe ukinira? Ngiye negishijwe n'umupira n'akaguru kanje nta menevari wacu bazi nize nkina umupira mu kigo banyishyurira menevari bampa n'amafaranga ngeze ndi muri 6e secondaire nza kuvunika ngira ikibazo cy'imvune maramezi hafi 4 umupira nkureka gutyo ndavuga ingufu zisigaye reka nje mwikayi nige cyane kugira ngo uzatsine nzakomereza so nzakomeza ariko biza kuranye n'ubundi ninje muri kariye y'umupira kuko ariko aho nari gukomeje gatoya nakundaga abantu bogeza mu buryo bogeza n'umupira nakundaga umupira nakora umupira kanawukina nkanabureba so sport iri mu maraso. Hari abantu bumva ko umuntu wogeza umupira akavuga ngo ni tarango nago nubwo bisaba kwiga itangazamakuru uravuga ko anize tubwire gatoya mu mashuri wize biki usanzwe ngenda biza ariko hari abatabiza akavuga ati wenda William yogeza arakubera talent. Nakwemeranya n'abantu tarani niyo ya mbere burya amashuri nize Butare nize kaminuza Butare niga itangazamakuru n'itumanaho nza kuvonja kwiga maîtrise njya kwiga njya makerere ndiga niga ibyo bita public procurement ariko icyo mpavuga kogeza ngo ni tara nibyo kuko benshi abanyamakuru ashobora kuba bahari ugasanga ari umunyamakuru mwiza yanariza muri analize ugasanga nziza hari umunyamakuru ushobora kuba akora ibiganiro neza ariko ugasanga iyo bigeze kogeza ugasanga ntabwo byoroshye so ibintu byo kogeza ntabwo ari bya buri muntu wese ni tara ni yampano nkuko rero hari umuntu ufite impano yo gukina umupira undi akagira iyo abanyamakuru bose baravuga ariko ntabwo avuga bose ariko bogeza. Bwa mbere wogereje kuri Flash cyangwa watangira ahandi? Uretse iby'abana twavuga byo kogeza ariko ngiye ntangira kogeza umupira natangiye kujya mbigerageza ni kuri Radio Salus nkiri umunyeshuri nza kuvayo ariko nkomereza kuri Flash aho narangije kwiga ngarutse ntangira akazi byemera amategeko ntangira no kogeza ariko kwena nabikundaga nakoraga ibindimo. Muri siyo bwa mbere ukijya kogeza n'iki kintu cyagucanze cyangwa se watashye wumva umeze ute ntabwo wenda warushye ngo ikintu cyangoye cyane nogeza amaki yanjye ya mbere ko ari ukwambara ekuteri harimo rwa rusaku rwa stadium noise rwa rusaku noneho volume kwijana byarananiraga nashyizemo nyinshi cyane ndogeza kugira ngo niyumve
ntashye ndagagara kuko buryo amatwi abantu mubwo barambahamagara nkumva simbumva no bintu byiruka mu matwi so iyo volume kwijana kumenya volume ngomba kogerezamo byarangoye byarakugoye cyane feedback ya mbere ukijya kogeza ukigitaha muri quartier wenda cyangwa ahantu wari utuye byari bimeze te kubakumvisha feedback ntago aba ari nziza iyo umuntu wese atangira ni umuntu wese utangira ikintu ariko ntago ari nambi kuko nakoraga ibintu n'ubu najyaga nimenyereza ariko haburamo ka kamenyero haburamo kwa kuhuza n'ubu mukorera nawe namwogezanya muri babiri guha mwahuza mwe kumenya uko mwagenda n'ukuntu azakamufasha urumva ko bisaba kumenyerana so ntago feedback ni nziza tugitangira kuri flash mwari trio y'abantu ngira ngo mwaranarengaga ni ari kipe mwakundanaga kuri flash kumva ku buryo wumvaga ko ni kipe bose mwakubitaga mukavuga ati umupira rwose uraryoshye nibe bihe wibuka kuri iyo kipe mwakoranye kuri flash nari mfite equipe Rukangura Axel Mahoro Nasiri William Kadukwikiza ngiye uvuga twari dufite Jado Max dufite n'ubundi abandi baracyari Claude Hitimana so ariko abo ngabo Jado Max wagiye ndetse na Axel hari abatubanjijeho barimo barujimbana ndetse na barutamu ariko ndavuga muri abo ngabo umuntu twakoranye na Axel ni twogezanyijeho nogezanyaho na Jado Max ndetse na Nasiri na Claude Hit na Ephraim Gatoya ariko muri abo trio y'ikiganiro yanryoheraga ndi kumwe na Axel ndetse na Nasiri trio yacu mu kiganiro kogeza urumva ko tutagumenye igihe kinini wenda Axel navuga wenda niwe numvishe gutya so ngiye yo nogezanya na Nasiri numva ari byo binyura hanyuma William Kadu kogeza umupira ugitaha wenda sinzi niba wari ufite umukunzi kumva wari wogeje umupira yabyakiriye gute kushura yawe ya kabiri none se umenye ute kwa kabiri kuna ni muvita ahubwo akamarije tuyara hari wogeza umupira kugwa abanyumije ni public ariko muri we mukunzi wanye ntago yari umuntu ukunda umupira bameshe nawe ndi umugabo ndi mariye mfite umugore n'abana so ariko ntago yakundaga umupira n'ubu ntakunda umupira ariko akunda ibyo nkora kenshi na kenshi ashyira akati nakumvaga mu kiganiro cyangwa se nakumvaga wogeza ni radio buriya uri kogeza hagize nk'umuntu ajaga kuraho radio uri kogeza madamu wawe bumva yabifata te ayikurikiranye ubona yamworohera simbiza ko nazakamubaza kuko ni wabyakira ariko nyewe iyo ngiye mu kazi nkora kazi we ntabwo yabyumvaga mbere kuko yumvaga nyine umunyamakuru bakumva ndogeje akumva kabikira amazana bose bari abakinyi bamenya bati kumbona baca kuri televiziyo biruka ubabwirwa n'iki nizo mpungi yari afite nta matsiko we wari ufite ujya kogeza mbere wenda kumenya ibyo madama nawe akubaza ati abakinyi uzabamenya gute weho izo mbogamizi ntabwo wazigiraga mbere yuko uza mu mupira kuko nari nishanzwe muri siporo abakinyi nari imbazi ntabwo byari ibintu bigora umuntu wakoraga n'ubundi keretse bagukoye handi ukaza kuba ngo ugiye kogeza ariko kubera nakoraga muri siporo kenshi abakinyi bambazi so ntabwo byarangoye nabwo ngo utangiye byose ntabwo byaba ari 100% ari kenshi uyu munsi nk'umukinnyi yakoze muvumo hituma umenye ndi utakwirwa hari abarindira ngo ajye gusoma izina mu mugongo ariko ngiye uyu munsi ni imuvuma y'umuntu ntibitamenya ni runaka uri muzaho akina Didas ni ku 10 runaka ni kuri 5 so byo kore bigufasha kugira ngo uhite wiyadapta vuba vuba ukorana na Mahoro Nasiri nk'umuntu mukorana niki gituma uvuga ati iyo nakoranye na Mahoro Nasiri turi kogeza umupira ni mugoroba cyane ko ira ku play yanyu ni mwebwe keshi mukunda gukorana niki Mahoro Nasiri atandukana n'abandi bantu wenda bogeza imipira ku buryo uvuga ati turafitingana turi aho turi hose ntekereza ko twamaze kuba umuryango dubana mu biganiro yo muntu mubana mu biganiro kenshi nibyo nakubwiye kumenya uko umuntu avuga nawe aho ugomba gorukira n'umwuka waho ugarukira aho ugomba kuza ukamufasha backup yawe ikenewe n'iryari uramubakinga gute cyangwa se barakubakinga gute so dupana igihe kinini dukoranye imyaka myinshi kuva 2015 twogeza kugeza ubu ngubu urumva imyaka mwogeza sezo kuri sezo so muramenyera mukabari Nasiri ni nka petit frère so kuba tunabana muzima bwa buri munsi burushaho kuba twakogeza cyangwa tugakora ikiganiro cyiza ko n'umuzima bundi tuba turi kumwe nawe kosheje wamukosora nka petit frère inde namugira inama kuko nta udakosa ariko ni gute akoze ikosa ese ni gute ugomba kumufasha kunyarivemo cyangwa nanjye ndarikoze icyo agomba kumfasha akavuga ati cyone iki ntabwo cyari cyiza n'ubwuzuzanye n'ubwuzuzanye bw'abantu babiri hanze y'akazi uvuye kogeza umupira cyangwa se mu bihe hatari za match zo kogeza William Kadu abari mu abahugiye mu biki nkunda siporo nkunda siporo ngiraho nkinira ku gatandatu no ku cyumweru mu gitondo njya mu myitozo saa 3 nkaba mvuye imyitozo dutangira kare saa 12 nagira mu rugo nkakaraba
nkaganira n'abana banjye nkunda kuko n'umuryango wanjye niwo mwanya mba mbonye kuko weekends turakora mu ma weekend nyimugura mba ndibuze kogeza ariko nk'ubu idahari mba ndi kumwe n'umuryango wanjye. Ukomeje unashaka kugera iyo ugeze mu rugo nk'umuntu umaze igihe kinini utabonana n'umuryango cyangwa se niki kigushimisha kuba uri umupapa byonyine w'umustar? Nta kintu gishimisha nko kuba ufite abana, nkunda abana banjye cyane, nkunda famille yanjye n'umudamu arimo, ariko iyo utashye nk'amajoro tukora ugatanya ijoro ugasanga abana baryamye wenda ukabyuka uryo kuri tera ukirukanka mu gitondo gusiga umwana agenda akiryamye, so urwo rukumbuzo uhora numva ukumbuye umwana wawe. So iyo nabonye mu mwanya rero niyo mpamvu ngomba kuba ndi kumwe n'abana, nkunda abana, ndi umubyeyi utuko iyo ugeze mu by'ubustari ko ndi umunyamakuru ariko mfite umuryango, mfite abana, mfite umugore. Uriya Mukadu umuntu agukoza aba yumva ufite imbaraga nyinshi, wigeze ukinaho karate? Nta mwana baravuga ngo umwana yatangira akora ibintu byinshi, uyu ugiye kureba ku ntoki zanjye ibi ni ibintu nakinnye ariko nabyo sinaza kugera kure. Nigeze kunkubita dusoza kuri stade barankubita, abafana banjye bakininja basanze bansohora, so ariko ni umukino nagerageje nakunze, ariko ikindi nuko nakinnye n'umukino wa boxing. Hano nakuriye barawukinaga ndagukunda witera amakofi, so n'umukino nawe nakuze kuza kongeraho ingufu za karate, ingufu zo wumva kenshi nazikuye muri boxing. Urahura n'abafana bawe, abantu bagukurikira kuri radio wenda akubwira ati niwe William Mukadu, kamwibwira kavuga ati benshi bamwe batakuzi kenshi kuko ariko benshi dukora na televiziyo ajya gutya kabara kubonye ari ujyana wenda n'umotari wavuga uti motari hananga ati niwe William Mukadu utoyaka, ariko ati nakumenye. So abafana bacu hanze baba hari badomagara kuri radio, nanjye njya mpura nabo, ariko benshi ni bakunda kuba batuzi, ariko ntago wajya mu ujya kumva uyuvuze akaba yakumenya cyangwa se akubwirwa n'undi akavuga ati niwe William Mukadu ati ndagukunda, ni byiza cyane kuko n'abafana bacu. Uriya Mukadu akabazo kamatsiko, ntabwo wigeze wogeza umupira ngo usarare cyangwa wogeze kwa kundi mwogeze ariko umwogeze iteka ukavuga ngo ijwi rigahera wenda kugaruka bikanga? Gusarara narasaraye, hari igihe kimwe usanga nka umunsi umwe mfite match nk'eshanu ugasanga izo match ziraho ni zinakomeye zose, nta hantu bibujenjeke. So ingufu ukoresha muri match ya mbere ni nk'umuntu utangira kurya shonje, iyo atangiye kurya shonje arya cyane, ariko iyo ugeze atangiye guhaga atangira gukora buhoro bikwira ko umuntu atangiye guhaga. Nayo wa match ya nyuma hari aho ugera ukumva ijwi ntikivuye wenda gusarara uko nguko kwazanywe na match nyinshi, cyangwa se ufite nk'amagripe ariko bisanga uri bukora akazi kandi ugomba gukora neza, so ibyo bibaho mu buzima. Dusoza na madamu, kuri madamu umwihariko we niwe ku buryo watumye uvuga ati ngewe niwe nk'umugore nkwiye kurongora, nicyo mukundira madamu wakurenza abandi bose bakoga ibihumbi na za miliyoni baba kwisi? Cyane kuri madamu mwiza cyangwa umuhabwa n'Uwiteka, no gusenga cyane ukabwira Imana uti ndashaka umugore umeze gutya, nta ngufu buriya umuntu ajya akina mu gushaka ntibazakubeshye. Gusa ngiye nk'umudamu wanjye naramukundira umuntu witonda, uko mvuga ntujya ngo nikavuga, mvuga cyane akavuga buhoro, so n'umuntu ukunda guseka cyane iyo mu ibintu aho kugira ngo avuge henshi araseka. So biranshimisha kuko nkunda kwishima mu buzima bwanjye, nshobora kubona n'icyo ndya n'icyo, ariko iyo ndi kumwe n'umuntu numva twishimanye nta kibazo njye ngira. Nanga umuntu ndaka cyangwa wambabaza ndababara, iyo umuntu ambabaje ndababara cyane kandi bikagaragara. So kuba rero mfite umudamu undinda akababaro nibiyo mpamvu mukunda cyane. Hari evenement mbi wibuka yigeze kukubaho ku buryo na n'uyiyibutse ukavuga ati byararangiye ariko byari bibabaje? Mu buzima umuntu yakura ntago ibihe bibi bibura, ni kubona ibihe byiza n'ibibi niko bimera, birahari. Ariko ntekeza ko kimwe nakubwiye nigeze kuvunika nkina umupira, ndavunika ndabara amezi 6 ndwaye, icyo gihe sinzakibagirwa nababaye cyane. Ikindi kuko abana bakura, nigeze rimwe kuba iwacu bize kumbwira bati nurangiza 6e secondaire uzajya kwiga mu Buhinde. Numvaga ko nindangiza gutya nibujye mu Buhinde, noneho bishoje zatazije mba natsinze bampa buruse Butare, ariko nge nashaka ntsindwe nkunde nge kuko numvaga ashaka mu Buhinde. So abandi buri indege nge nsigaye narababaye mbona uri kwa stere yekeze Huye. So bisanga ko byamara, ariko nari kubona nyuma maze gukora numva ko byari byiza ko natsinze, ariko nge numvaga ngo ntsindwe nkunde nge mu Buhinde n'abandi. Ijambo riri ku motive kugezana n'ubu uhagarara ukavuga ati ni motivation yanjye ngendana ku buryo icyaza cyose nago cyatuma ngwa, nicyo jambo rinkomeza mu bintu byose ugenderaho?
nkunda gukora cyane nkunda akazi kandi nemera ko umuntu ukora agera ku iyo ufite intego uyigera hari kuyigeraho wakoze so ngewe ibintu by'isi ko nabibonye ko ibintu urabigira ejo ukabika bihari ariko iyo uri muzima ukora cyane ntacyo utageraho mu buzima bwawe. Tugushimiye cyane William Kadu ku mwanya wawe. Urakoze abafana rero babadukurikiye systeme za mfotomisho batabarobye ko n'udukuntu dukoresha atanga passe William Nasli Kadu atanga passe zamuka neza cyane ashakisha nde atanga passe cyangwa ugituza ari neza cyane imbere zabwo passe square motomota atanga passe imbere za Maria ariko anyawala Alakoze cyane William Kadu aka kwikiriza ubona ko rwose talent arayifite ikindi kandi ntago ari ibintu bashakisha abantu mwese rero mukeneye kumva umupira udafite ibikabyo byinshi umupira urimo analyse nziza keep watching mujye mubura kujya kureba kuri Flash FM na Flash TV. Flash FM mukurikirayo imikino myinshi itandukanye William Kadu muzajya mumukurikiraho. Now my name is Didas, keep watching, don't forget to like and subscribe. You.